Tubahaye ikaze shuti mukurikira Bwiza TV ndetse na bwiza.com tugiye kwinjira mu kiganiro kino ikiganiro cy'uyu munsi turi bwibande ku nkuru zitandukanye mugenzi wanjye uri buryo namara kubasuhuza nibwira yuko hahita zitugezaho ku buryo budatinze Denis yego David nabasuhuje abakurikiye Bwiza TV na bwiza.com bose aho bari inkuru rero turi burebeho turareba inkuru ivuga ko mu Bubiligi Minisitiri Wilmes ni Minisitiri ububanyi n'amahanga w'Ububiligi yakiriye ngo umuryango wa Rusesa bagina turareba abo yakiriye abari bo Perezida Museveni na Tshisekedi bari buhure ku mupaka batangiza wa mushinga wabo wo kubaka imihanda ihuza ibihugu byombi turareba imihanda ya kaburimbo muri Beni Otane nayo ngo ihangayikishijwe n'Ubushinwa ni ukuvuga ngo Otane akenshi na kenshi usanga ibihugu byo muri Otane binahuriye muri uriya muryango w'ibihugu birindwi bikize ibyinshi usanga bihuriyemo sinzi neza niba igihugu kiri muri biriya bihugu muri G7 kitari muri Otane twabireba niba kirimo oneva no shazana ariyo Uburusiya si babwirukanye barabwirukanye kereka wenda nk'Ubuyapani Ubuyapani basanga butarimo ariko ibyo ngibyo rero uko bagenda basetinga agenda zabo bagenda niko bigenda ku miryango yose bagenda banasetinga menace kuko nyirango n'ibihugu ukuntu bikora bishobora gusetinga kuko ati hari menace dufite mu menace ni ukuvuga ngo ikintu giduteye impu inkeke igihugu hakaba biri muri ruje mu mutuku biri mu cyatsi biri mu muhondo rero neto turaza kureba uburyo ki noneho mu mutuku irimo gushyiramo Ubushinwa n'Uburusiya nabyo turabiva muzinga cyane muri Canada David hari umugaba mukuru w'ingabo wungirije yeguye ku mirimo yo kubera umukino wa golfe ubwo turamenya impamvu aho golfe ihuriye n'ibijyanye no kwegura k'umujenerali uyoboye ingabo muri Uganda kandi naho hari ikinyamakuru Command Post ni cya kinyamakuru utajya uvugaho rumwe ntabwo kiriya kinyamakuru ni kinyamakuru cy'ubutasi bw'igisirikare cya Uganda bita CMI cyavuze rero ko ari umunyarwandakazi ngo ukekwaho kwica umugenzi we bakoranaga ubwo ariko mujye munatubwira kuko mu Bugande hari ubwoko bita Abanyarwanda niba abantu bavuga ari Abanyarwandakazi nyine bo mu bwoko bw'Abanyarwanda b'Abagande niba ari abo mu Rwanda rwa Gasabo ubwo turabireba byose ko bimeze ikinyamakuru cyo cyanavuze ngo ingabo z'u Rwanda ngo zashimuse ngo umusirikare ngo wa Uganda ejo bundi ngo ziramukurubana zimuzana mu Rwanda ariko nyamara tugiye kureba dusanga ahubwo uwo musirikare arivugira ati narenze umupaka ntabizi relevance cyangwa se credibility y'iki kinyamakuru banze iza kugorana turaza kubireba nabyo noneho dusere mu Bubiligi rero turebe ngo ministre w'intebe wungirije w'Ububiligi ariko akaba ari nawe ministre w'ububanyi n'amahanga w'Ububiligi ni Sophie Wilmes nibyo niwe nta nubwo nari nkunze kumenya no mudamu kuri uyu wa kangahe wa mbere ku itariki 14 rero yatangaje ko yakiriye umugore n'umukobwa Rusesa bagina mu biro bye yabinyujije kuri Twitter avuga ko icyabahuje ari ukugira ngo baganire imibereho ya Rusesa bagina usanzwe afungiwe anafite ubwenegihugu bw'Ububiligi ariko afungiwe mu Rwanda akurikiranywe n'ubutabera bw'u Rwanda yagize ati rero nakiriye umugore wa Bwana Rusesa bagina n'umukobwa we basanzwe bakorana na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ububiligi turi gukurikirana uko ubuzima bwa Rusesa bagina buhagaze na cyane uburenganzira bwe bwo guhabwa ubutabera butabogamye Ububiligi rero bukomeje gukorana bya hafi n'abo bireba umukobwa we rero n'uwo bita Karine Kanimba uyu mukobwa akunze kuvuga cyane burya abakobwa mu muco cyane cyane niba ari uw'isi niba ari abanyarwanda abakobwa bakunze gukomera kuri ba se atansiyo buriya basanga Rusesa bagenda afite ibisore biba byibereye mu kuryoshya mu tubyiniro ariko umukobwa akavuga ati murabizi papasha ubwo nta kundi nyine uyu mukobwa rero nawe yakoresheje Twitter yavuze ati murakoze madamu Sofia kumva ko ari ukukandagira uburenganzira bwa papa Paul Rusesa bagina kandi ko n'uburenganzira bwe bwo guhabwa ubutabera butabogamye bukomeje kutubahirizwa turamutegereje ngo agaruke mu rugo ubuzima bwa papa buri mu biganza byanyu ubuzima bwa Rusesa bagina buri mu biganza byanyu byuriya mudamu bya minisiteri y'ububanyi n'amahanga y'Ububiligi uribuka ko David ejo ndi tuhari n'inkuru twasomaga ivuga ko hari abadepite ari komite y'umuneko ishinga amategeko y'Ububiligi yasabaga guverinoma y'Ububiligi ko yatangira kuganira na guverinoma y'u Rwanda uburyo ki Rusesa bagena yagira mu Bubiligi none se ko igihe u Rwanda rwasabaga ibihugu
mpuzama na community international ko wenda mu rusese bagina ashikirizwa Rwanda kaba badepite bo batahagurutse ngo bavuge bati mwumvikana ku rusese bagina yahabwa kirya gihugu cy'u Rwanda ariko ibyo ngibyo ntano kibinatwaye ababiri gikubisaba no uburenganzira bwabo ahubwo giye kibazo mane fitiye n'ikimwe ubundi badepite bo mu Rwanda bo kuba batigeze bandika bandikira u Rwanda ruti musaba inteko ishinga amategeko y'ububirigi baduhe rusese bagina abandi nase deni abandi niba bari shapu muri ubwo buryo ndetse n'umuryango wa rusese bagina ukavuga wahereye muzo ntadapfundi bipfunsi akabona aho yakubita bipfunsi ni minafeti y'ububirigi akabona aho yakubita hose bagenda nyine bakijajabira bakareba da bakareba ko byakunda ariko icyo navuga cyo nuko wenda ibintu nk'ibi ngibi byo kuvuga ngo u Rwanda rwohereze rusese bagina mu bubirigi wanavuga uti nkuko bitakunze ko n'ubundi rusese bagina yoherezwa mu Rwanda turutse mu bubirigi it's the same way yuko bitanumvikana ku Rwanda nanone rwakohereza rusese bagina mu bubirigi donc kuko ya rusese bagina toherezwa ga Kigali kandi ubyo ubisabwa ni kimwe nuko n'ubundi n'u Rwanda rutamwohereza ni nabyo bitwize kumva ko hari abavoka babirigi bashatse kuza kuburanira rusese bagina nyine ngo Rwanda baro bano bashinzwe ibyo kuburanira abandi bakavuga bati ntabwo dufitanye ayo masezerano namwe nyine hari byo mutajya mukora ko nta masezerano amategeko yacu ubundi kibazo mwakabaye mumuburanira ko ntabyo dufiteho amasezerano ubundi bakagumye ako subo wa mugayo bigiye bice neza bagashyira nyine abwenge kugiye bumva koko rusese bagena ari umubiri gikurusha ko ari umunyarwanda hari urwego none se nkubwire Denis ngiye kukubaza ikibazo utabonera igisubizo wibwira yuko niba ntacyo nabona rero kihorera nyine abakurikiye Bwiza TV bazakidusubiza okay no kuvuga ngo ubundi ababirigi bajya kwiha Kinshasa bakiyongeraho na Usumbura bakiyongeraho na Kigali twari duhari ahantu barabicaye rero bagatereka Afurika hano ku meza njya mbona hari abantu bo muri West Africa bakunda kugira igishushanyo ngo barimo bigabanya Afurika umwe uri wese afite icyuma gutya arimo akataho ababirigi hitukata bakata nk'abameze nk'abakata inyama kata Rwanda n'u Burundi ni Congo abadage kata Namibia abafaransa kata West Africa abongereza paswahariya bano bantu nta wamenya ahantu bari bicaye bavuga ngo tugabane Afurika kandi bakayibona n'ubu ngubu bisekuruza byabo n'imyuka yabagendagamo iracyahari yo kuvuga ngo bari abantu tubari hejuru iki kintu nakwita nk'agasuzuguro ka kera ko mu basekuruza babirigi batumibaza kudukoloniza batatugishije inama ndetse bamwe tukanavuga muri neo colonialisme ko ubona nubwo bagiye ngo bagatanga independence zisa nkaho bamwe bavuga ko ari ibice sosonde zi independence partielle utavuga ko zi totale ntuze bita unita uriya shyaka rya Yonas Savimbi niryo ryavuga ngo niba ari iki ngo niba ari unite pour ngore independence totale yango bo nyine hariho independence totale nicagase haba nicagase ni nka inde za Taiwan zifite za Taiwan za Sahara y'Iburengerazuba urumva kuri Maroc which means aba bantu nituvuga ibi ngibi tujye tumenya ko ababirigi ntaho bagiye ideologie zabo ntaho zagiye bari abantu ikintu kisa na supremacy cyo kwicara umudepite w'umuneka ishinga amategeko y'ububirigi akumva ko yakanga gakandagira n'abanyamerika bajya babikora urumva niba ari amafaranga babaha ibihugu we never know ifaranga ryabo nabyo nta babura kwivugaho ariko bajya bavuga amafaranga babiri gibaha ibihugu tuvuge bashobora guha ibihugu byo mu biyaga bigari ariko bakibagiza ko hari n'amafaranga hari n'ubukungu bakesha ibi bihugu ibyo basahuye mu Rwanda amabuye bahacukuye muri zahe hose tubona ibirombe byasigaye byasabye badasubiranyije za Congo bajya bavuga ngo umujyi wa Bruxelles imbaraga zawubatse zavuye muri Kongo Kinshasa amafaranga yavuye muri Kongo yubatse Bruxelles buri ya Bruxelles bavuga ari umwe mu gikomeye cyane mu Burayi ndetse ngo ni nawo mu gicyano gira ikeraje public iyo ikubwego rwo hejuru ngo niri ku kwezi ubu reya Bruxelles nk'isi irimo gucana zani yureka ntabwo zigaragara buryo ariko Brussels iragaragara cyo se kuvuga ni kingiki nuko bano abantu mu gasuzuguro kabo ugiye kubifata gutya katari na kavuba bagiye babona yuko nyine niba ari minafeti ya Belgium ishobora kuba iri hejuru ya minafeti yo muri Trinidad and Tobago urumva muri Vanuatu yuko nibyo wabonye uriya mushinwa yashatse gukinisha umuntu muri Sierra Leone ejo bundi
avuga ati turabavu sha twa twaje kwakorera imihanda n'iki n'icyo urambwira byonye musiyano nakamukubita da ahubwi ati hano turi wacu ndagutimbura yaramukubisazanye n'icyuma aranamusubira urumva donc abantu bazibwire yuko hari amasengesho n'igiterane kigeze kuba n'abantu bagasasizwa bakavuga ati ababirigi banyarwanda barundi bakongomane ibi nibi urumva ngo basasizwe bihane bangwe bihane kubandi agasuzuguro k'abantu karacyahari tugomba guhangana nako abanyafrika niyo mpamvu ubona umuntu abafite ubwenge bw'igihugu bw'u Rwanda yaravukiye muhanga cyangwa igitwe cyangwa se akavukira ibuzinganjwe n'ahandi hose umubiri igikuko yabyishyizemo yabyinze gutya akavuga ati umuntu muduhereze n'uwacu umubiri afite n'ubwenge bw'igihugu bya se ntabwo tubihakana ariko nyine uziko mu butabera bavuga yuko n'u Rwanda tabutakaje urumva kandi wenda double nationality ushobora gusanga mu Rwanda yemewe bikaba ubwo biri consider maybe no mubiri ushobora gusanga yemewe anaseje amara ndabisoma niba yemera ko ubwenge bw'igihugu bw'u Rwanda yanabutakaje ntabwo ari yakabaye yarashinze ishyaka dishaka gukura ubutegetsi ariko nicyo njyankunda kuvuga buriya rero nicyo nakundiraga uyu minister wa Menaroke gatabaza kiri mu nteko ishinga amategeko urumva ministre no umuntu ufite icyubahiro cye mugomba giyewe turi kuri izi kamera ngiye kuvuga icyo mugiye kubivugira niki minister gatabaza kiri mu nteko ishinga amategeko yari umuntu ukunda gukoresha Twitter cyane urumva ndetse na bamporike kiri mu député ubona ko yakoreshaga Twitter cyane kurusha uko n'umwe yakoresha ngiye tubivuze gutyo nanjye njya mbona nifuza ko twagira abadepute nabo bashobora gukora ama petitions urumva bashobora no guhaguruka baka inteko igaterana ko batumye muhagaze kuri uyu mushinga w'umuhanda ugira usizi tubanze twiye ku kibazo cy'inteko ishinga amategeko mu Bubiligi urumva Minafet ibi ngibi uyu baba bakoze muri diplomasi nyine uno mu ministre w'abanyamahanga w'u Bubiligi tukabona na Minafet y'u Rwanda yabikoze bore yagusiye ino politique akenshi na kenshi igimeze nk'ubworoherane bujyanye no guceceka bujyanye no kugira gute ntawe nyishinja ariko mbona natwe no mu media tutaragera ku rwego rwiza rwo kuba twakora ikintu gisa no guhangana na za Belga ni ibiro ntamakuru by'ababirigi ngo tuvuge tuti wenda niba France 24 yakoze ikintu reka natwe dukore ikindi n'ibyo kunda kuvuga Denis nkavuga ngo n'ama desk yacu akora mu ndimi z'impuzamahanga ntagakora neza nta nkunga zihari nta kine iki byo tunabivugisha ukuri ku develop ikiganiro cy'igifaransa n'igisuko cy'icyongereza ntabwo byoroshye birahenze cyane kurusha ku develop ikinyarwanda nk'ibintu tuba turimo uyu munsi kandi biguma hano ibintu nk'ibyo ngibyo ngo babyumve ni ibihugu byacu bigiye kubikora binyura muri Jeune Afrique bikanyura muri The Financial Times kandi aba bakeneye no kubwirwa ni natwe ubwacu no mu karere ibintu nk'ibyo ngibyo so reka mbitware gutyo nkavuga ngo rero nimbona mu Bubiligi ari muri over confidence ziwe genda murekira uburenganzira bwe mvuge nti nyakubahwa uwo mudamu wo mu Bubiligi ni right yawe nyakubahwa abo bakobwa bo kwa Rusesa bagina bashiki bacu kwa Rusesa bagina nabo ni uburenganzira bwabo ahubwo twebwe turakora iki ntabwo sujye umva ministre yubanye n'amahanga ibyo bita gusamoninga ntuze guhamagaza ambasaderi yee bugimba nkwiye kubona mankwiye kubona jyewe minister biruta yubahwe ahari hose wa mugani wa no muri yadini bati imana imporo n'umugisha bose na imana imporo n'umugisha basamoninze ministre ambasaderi w'ubirigi muri ofisi ya Minafet ku kimihuro bakamuhamagara bakavuga bati Minafet yo mu Bubiligi mu bubano wacu no mu bwubahane niba koko tutemera sometimes kare agasuzuguro k'ababirigi urumva ibi mwakoze bitebyanye ko tubona mu nshingano z'ubutabera harimo kudakorera kudavugira mu butabera tukaba tubona ko hari nk'igitutu cy'u Bubiligi cyuko igihugu cy'u Rwanda kivanga mu butabera umuntu arimo guhabwa kandi twe tutakwivanga mu butabera nanga muri gutanga muba muri gutanga mu bihugu byanyu bihagaze bite nyine ambasaderi nzo nshingano ze akavuga ati ABCD bari abantu bari muri famiye y'Ububiligi bafite uburenganzira bwo kujya muri Minafet yacu gutanga ibyifuzo byabo bigasobanuka cyane none tuti kuri inkuru mbere ko tuyivaho ndumva ntabwo ndabona declaration ivuga y'u Rwanda niba ari ngombwa simbizi ivuga uti ariko hari umuntu w'Umubiligi w'umubirigi w'umucanshuro washyizeho umutwe w'inyeshyamba udutera ubwo ngubwo n'ubirigi riba buri ku mwaka ubwo bugasobanura ari babumuri inyuma tukamenya ko u Rwanda rwatewe n'ububirigi binyuze Nyabimata nabyo bigasobanuka twigire ku yindi nkuru Denis reka twigire ku yindi nkuru rero tugende rwose reka tujye muri ya nkuru ya Uganda nafitanye isano n'umunyarwandakazi ni ikinyamakuru Kamande Post igipolisi rero cya Uganda ngo cyavuze ko kiri mu cyo mu karere ka Kanungu kiri gukora iperereza ku rupfu rwitwa Kembabazi Novius wari umukozi wo mu kabari kitwa Green Tree Bar and Lodges
gaherereye mu mujyi wa Butogota bivugwa ko yishwe n'umunyarwanda kazi uru rubuga rero bwiza.com kwivuga ruvuga ko ari rutavugwaho rumwe aho rukunze gushinjwa gukoreshwa n'urwego rw'ubutasi bwa gisirikare muri Uganda rwasemaye ahanini mu kuvuga nabo Rwanda ruvuga ko umunyarwanda kazi ushinjwa ubwicanyi ari uwitwa Cyuzuzo Sandra w'imyaka 24 nawe ukora muri ako kabari hano nyine ukira aho ngaho urugikomeza unakomeza usome ni na byiza kandi nabo ushaka no nkuru bayisanga kuri bwiza.com nuko urubuga ejo bundi ubwo uri ya musirikare wa Uganda uri ya private bukuru yari yambutse umupaka mu gace ka cyane ku butaka bw'u Rwanda n'iziri yambunda n'ibyombo n'iki byose bano bo ntagaruka bakoze inkuru muri command post baravuze bati rwose ingabo z'u Rwanda bakomando kabuhariwe bambutse ku butaka bwa Uganda baracengera bagira muri Kisoro bafata bacunga abasirikare ku mirongo ya patrol w'inyuma baramunize baramutwara n'imbunda urumva abandi basubiye inyuma baramubura nuko no ku command post neze ubu ngubu hari n'igihe beneze inkuru bazandika bafite ibindi bashaka gukavaringa guhisha bakavuga wasanga bashaka no gukavaringa ari amakuru bari batangaje icyo ni kimwe kugira ngo bibe byibageranye ibyo bari bavuze kuri uriya musirikare icyo ni kimwe noneho kandi ushobora no kugenda ugasanga wenda nko mu rupfu rw'aba bakobwa ahubwo bahitamo wenda n'inzego z'ubutasi za Uganda kubera impamvu zirunaka bakavuga ati ejo bundi hashize iminsi batwitse umunyarwanda bagiye kumushyira kumujugunya ku mupaka n'ubu hapfiriye abandi haraza gushya tu reka tubanze duhimbe ukuntu bo bicanye ukuntu bagize gute ibintu nk'ibyo ngibyo ikindi kandi ushobora no gusanga hari n'abagande kazi bwite izindi incident zabaye reported mu nzego z'umutekano za Uganda z'abagande batemanye barwanye bagize gute hari n'ibyo nabonye kandi ubanza ari kino kinyamakuru cyayanditse mu minsi ishize kivuga ngo abagande muri Kisoro ngo barifuza ko abanyarwanda ngo bakorera ngo bahirukanwa kwa ubwicanyi bukomeje kuba ngo nibo babukora ngo na abanyarwanda babapagasi ngo baba buri inyuma ngo nta bandi ngo nibo bica abantu ngo basaba ngo ko bahava bagasubira iwabo ikintu rero kibabaza muri izi nkuru nuko akenshi na kenshi ujye ubona utabaye maso zagushora mu gukora amanyanga nka yabo nk'ubu ngubu rwose ugasanga n'inzego z'ubutasi z'ikindi gihugu nazo zigiye mu gukora nk'uko za command post zikora n'iki byose ariko rimwe na rimwe ni nabyo twavugaga mu kanya mbaye nk'ibivuguruza hari n'igihe ubanza biba ngombwa kudaterana amagambo n'abantu none se reka tufate nk'urugero hari abantu bajya bacumagara mu gifaransa mu cyongereza ngo time will tell ngo igihembo kizakubwira tuvuga nka command post niba yaranditse iriya nkuru ikavuga iti wenda abasirikare b'u Rwanda bashimuse umusirikare wa Uganda noneho bakongera bakareba kuri televiziyo urumva bakareba bagasanga wa musirikare arimo kwivugira uko yafashwe ubwo hajye bundi ngo nta soni bagira ntabwo babivuguruje cyane niyo mpamvu nyine bakora inkuru nyiza kugira ngo ibyo bintu bite byibagirana batangire abantu batekereza ibindi bintu ariko dende reka ese ubundi ubwo ahubwo ntibarimo no kwisebya no gusebya igisirikare cyabo kwisebya nimba abasirikare babo bari kuri patrol umwe bakamutwara abandi ntibabimenye uba wumva icyo gihugu gifite umutekano oya bano bantu b'ubutasi ni abahanga deni ni ukuvuga ngo mu buhanga bwabo ntibituvuga simvuze ko ubuhanga bwabo ari uguhimba inkuru nk'izi ngizi bo bakora ku ma strategy n'ama statistique baravuga bati on ne sait jamais iyi nkuru ni tuyivuga dushobora kugira amahirwe wenda private bukuru mu kugarurwa ntahabwe hit mu binyamakuru ngo bigaragare urabona ko n'ibinyamakuru byo mu Rwanda birafunze abadakoresha VPN ntabwo ushobora kubisoma muri Buganda nawe Buganda ntabwo ushobora kubisoma mu Rwanda dukoresha VPN bivuze ngo umuntu wabaze kuba infected nicyo niyo bashaka be batanu akishyiramo yuko Rwanda rwashimuse kuko hari umuntu wumvise inkuru y'uko Rwanda rwashimuse umusirikare wa Uganda utaragize amahirwe yo kongera kumva inkuru ya bukuru baba mwemfegitinze nibyo biri mu mutwe urumva kandi hari n'uza kubwira ati iriya ni siyasa ni politiki buriya kuba avuga ko batamutocarinze ni uko yari akiri hariya azatubwira byinshi onoseje amenye ushobora gusanga abakomande posti zasanga uriya mugabo akavuga ati tubwize ukuri ugeze mu Rwanda byageze gute bakongera bagakora n'inkuru yatwa baranshimuse nuko nagira ngo bangarure amahoro gutya kandi bene aba bantu ibi bakora za command post kimwe nuko bashobora no kumwohereza ubwo ati genda ariko winjire hariya turebe bikurikira juste manye nese ntabwo uzi yantuze ya cyagishushanyo kigeze koherezwa mu bwami bunaka i Burayi niba ari hehe hose kigateza intambara urumva
Trojan horse indogobe ya Trojan n'uyu ngo yashobora kwari nk'indogobe ya Trojan urumva yoherejwe mu Rwanda kugira ngo barebe ku Rwanda ruyajisa urumva buriya musirikare ugasanga yahawe n'amafaranga bati genda turebe nyine ubigitambo niba kwica bakwica cyane bagira gutana gute u Rwanda narwo rukagira rubakinaga kintu rukavuga rukaza bakamugaburira neza buri wasanga ari no muri hoteli bakamutera n'igipindi kandi umenye ko ari ikindi kintu batataje bamenya behind the scene waruzi ko bene bari abasirikare baba bakorewe nka biriye bakamuhereza kuriye ashobora kwisanga yavuye bamutakaje mu maboko ya ugisirikare cya Uganda kubera uburyo yakiriwe mu gihugu cyangwa reka ndenge umupaka se nkuvuga kimwe wenda ashobora kuza mu Rwanda bakamukura amakuru bakamukoresha interrogatoire akababwira byinshi bataba batubwiye byaba na ngombwa we never know ugasanga kuko nawe yaravuze ngibyo yasanze mu Rwanda sibyo yakekaga biriya bikaba byanavamo igihe runaka no kuzavamo wenda undi muntu wenda ukoreshwa n'ibindi bihugu kubera umutima yakuye mu gihugu kuko niba yaregishijwe ku gipindi cy'isigaye cya Uganda bati mu Rwanda nabanzi wibeshye gucya na gutya dufashe nyine urugero kuko yari arahisanze atabitari ku mupango yahagera akabona indi shusho akabase kumwe abanyarwanda n'abana beza urumva uriya majoro mwese igihe bagiye kumutanga wenda akaba agiye nahoze mbona witwa Message yo mu Rwanda akagenda avuga ati reka turabavandimwe aburiya rero turabavandimwe rwose buriya nta rwose nta n'ibintu byacitse turi imbunda yawe karaba wisige parfume witere akazajya nakabwira abandi ati ibyo batubwira baratubeshya nyine bihugitsa nko ku burinzi ati bari aba ni abantu bacu kuko buriya n'ubundi bene bagenze bazamaze ati se mani byagenze bityo byagenze ngo tugeze hariya gihe tubwire nabonye ari ibisanzwe nabonye ari abantu nkatwe rwose twaranaganiriye turinywera turarya asirikare bujyanye n'abajama uburyo bahuye baravuga ati se mani we byagumponyotse gute kugira ngo wambuke n'urubunda rungaragwe kavuga ati mani ati byagenze gucya nanyweye agacupa kamwe kuko urabona yari afite by natural biriya bintu biriya mu ntuzi uriya musirikare ku kintu kimeze nk'ubutasi ariko kujya gutata ufite imbunda iremereye nka kuriya nabyo ntacyo bivuze kuko ziriya mbunda ntacyo zagufasha iriya ni imbunda utarwanisha ngo urasa abantu babiri wayarasa ku itsinda ntiwarasa ku bantu babiri ziriya mbunda bazikoresha mu buryo bwita covering fire kuko ushobora kujya ahantu ugakavaringa bagenzi barimo kwigira imbere uri mu yobyo urasa upfa kurasa ibyo ubonye byose bivuze ngo wagakwiye kujya kurasa ufite iyo pistol ufite iyo mbunda ushobora no kukurwanaho ariko washobora kumubwira bati wewe byagenze gute rwose ni iki n'iki bintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo wambuke n'urubunda n'iki wasanze bimeze gute twagiye kwifatira agacupa twimerera neza turaryoha ahubwo ugiye kubwanjye numvaga namara nk'icyumweru mu buzima nari ndimo hariya ugasanga nyine rimwe na rimwe niyo CMI yakinye umukino nabi ibintu nk'ibyo so ndumva rero bya command post ntabwo twabura kubivugaho kuko burya n'igihe wakibari inkuru ariko ibiri amahire nuko wenda mu Rwanda ntekereza ko ibinyamakuru byabo bitakora games nk'izi ngizi ariko n'izi games nk'uko bavuga ntacyo zibagezaho ubundi wa mugani kuva ko abasirikare ba Uganda bashimuswe n'umusirikare w'u Rwanda cyo si ikindi gitego niba ari nako batekereza kubisobanura abantu b'abagabo ari bibi cyane reka rero tujye muri Congo perezida wa repubulika ya Uganda Yoweri Museveni na mugenzi we wa repubulika ya demokarasi ni ko wambwiye ngo ntabwo giharanira demokarasi ngo yitwa demokarasi repubulika ya demokarasi ya Congo Félix Tshisekedi Chilombo Antoine kuri uyu wa 16 Kamena bari buhurire mu mbara yobora umuhango ukomeye urabera ku mupaka wa Kasindi uhuza ibihugu byombi abantu bakurikiye inkuru zacu kuri bwiza.com twagiye twandika mu buryo butandukanye bivugwa yuko hariho umushinga wo gukora imihanda ya kaburimbi n'amasoko agiye kuronshingwa ku mihanda izubakwa ihuza akarere ka Beni Butembo ndetse na Goma ndetse ubwo bivugwa yuko ari connection izabiri hagati ya karere y'intara y'iburengerazuba ya Uganda ahazwi nko mu duce twa Rwenzori n'ahandi n'uburasirazuba bwa Congo rero bikaba ari ibintu abantu batavugaho rumwe aho abakongomani bavuga bati uwo mugabo uje kutwubakira imihanda hano iwe yarangije abakongomani niko bavuga ariko nanone ugasanga Denis ntacyo byabitwaye hari n'abandi nabonye kuri imwe muri shene ya YouTube hano mu Rwanda barimo bavuga bati se ibyuko Uganda irimo kuzengurutsa imihanda ishaka kunyuza imihanda Congo ikanyuza indi muri Tanzania ati murabona ari amahorora urabyumva ute Denis Uganda sinzi wamugane ikintu kibyishye inyuma kuko wabonye Congo uretse na Tanzania n'u Burundi hari indi mihanda bashaka gukorana ikiriho nuko irifungwa ry'umupaka rya Wagatuna bigaragara ko ryashegesha Uganda ibingibi babyita decision
za frustration donc ni nko ni nka frustration ariko iri strategique ariko impamvu hari impamvu ari stratégie ikabamo na frustration cyangwa ikintu kimeze nk'uburakari ubukana burakari ufite ubukana buhanitse nuko kuri yo YouTube cyano nahoze nkurikira ndumva ari abanyamakuru bari babijyaho impaka nuko akenshi na kenshi nk'imihanda uramutse ubibatse nobundi karayisisa ukuba ku muhanda uca mutukura ukagera gaca za Kongo ukagera mu yingi Burundi ukuba ndukwa gacigoma ukongera ukagenda ukagera Bukavu wenda ukaba wakonega tu Burundi Burundi mu kandi gaca na Kongo ari bya cyo Uganda ishaka na Kongo byo ntacyo bitwaye byo n'uburenganzira bwa buri gihugu ariko akenshi na kenshi ikintu gisetsa nuko nka buri igihe normalization y'umwana w'u Rwanda na Uganda uzongera kubaho ukuri kuzivugira kuko kuba ku muhanda ni kimwe ariko wenda kubaka ukuri kwikoreshwa ry'umuhanda ni ikindi kintu ushobora kubaka ku muhanda ukabura umuhanda petetere wugarijwe n'abasuma cyose si kimwe ushobora kubaka ku muhanda ugasanga no kuba ari kure ni kure kandi ku muntu umu businessman kumubwira ngo imodoka ngo ngiye 140 wazi icyo bisobanuye cyane kuri business yiwe so wasanga normalization ibayeho rero yagatuna n'ahandi hose kandi izanabo ntabwo bizahora kuriya ugasanga ya mihanda yego twabanga ipfuye ubusa ariko n'ubundi abacu byo twavuze ngo time will tell ugasanga abashoferi nibo bazihitiramo kuvuga ngo reka nubwo mwayubatse nta kizatuza kwita niciro hafi so rero niba wenda imibanire itari meze neza hagati y'ibihugu ishobora gutuma imihanda imwe n'imwe yubakwa ibyo ntacyo byaba bitwaye bari point positive ntibayubake nyine nababwira iki n'uburenganzira bwabo mu kwana n'imibanire yabo ariko no kwerekana ko Museveni afite amafaranga urumva yo gukoresha mu bintu nk'ibyo ngibyo na Tshisekedi arabyemera gutyo nanyine mu muhanda mu wange urumva ariko nyine ni na bya bintu twise ngo ni hegemoni no gukwiza imbaraga nyine zishingiye kuri diplomasi no gukoresha amafaranga nabyo bisa na bwa bukoloni ngaho niba yubake gusa icyiza kirimo wenda abanyekongo bazabyungukiramo kuko bafite ikibazo cy'imihanda bafite imihanda mibi ariko nicyo nashimangiraga mu kanya baracyubaka se ngo bubake petetre na discipline zizagikoreshwamo za bariyeri zo mu nzira za hato na hato reka dutegeze tuzarebe tujye muri Canada rero umugaba mukuru w'ingabo wungirije wa Canada yeguye ku mirimo ye nyuma yo gukina umukino wa golfe n'uwahoze ari umuyobozi mukuru w'ingabo cyangwa se umugaba mukuru w'ingabo w'iki gihugu ukomeje gukorwa iperereza ku byaha bifitanye isano n'ubusambanyi ni Lieutenant General Mike Ruro yavuze ko yatumiye General Jonathan Vance ngo bakine golfe kugira ngo amenye niba ameze neza Jonathan Vance niwe ukurikiranyweho n'ubutabera ibyaha by'ubushurashuzi niko nabyita yegujwe n'iki rero yegujwe nyine nyuma yo kumenya ko ari gukora yagiranye umukino n'umuntu uri gukurikiranwa n'ubutabera none se uyu mugabo ntabwo afite amakuru ku muntu ukurikiranwa yarayafite ariko yiregwa avuga ko mu bintu baganiriye bijyanye n'iperereza ari gukorwaho bitarimo babarira ahubwo wasanga uno mujenerali yaragiye gukina nawe kugira ngo iyo friendship ibivemo amukuremo n'amakuru yaramutataga byose nta wamenya none se aravuga ati nakinye n'umuntu udasobanutse none ndeguye akaba abantu ubwo tamasimi nabo bigira udukino dusekeje n'ubundi yaragamije kwegura yabanaga inota amaze kuzigwiza ministre rero w'intebe wa Canada Trudeau nyuma yo kumva amakuru yashizwe babonanye ku itariki ebyiri Kamena ariko bigirwa ibanga ibinyamakuru nka The Globe and Mail na Global News bimena ayo mabanga Minisitiri w'Intebe Justin Trudeau yatavuga ati aba bajenerali uko ari babiri ndetse icyo gihe muri uwo mukino ngo arimo n'umugaba w'ingabo wungirije w'ingabo zirwanira mu mazi bo bita Vice Amiral Craig Benz no ahita avuga ati abantu bagomba gutanga ibisobanuro n'impamvu bagiye gukina kandi umwakurikiranywe n'ubutabera ariko ni nabyo niko rero kwegura kwa Lieutenant General Ruro iyo ni mu nyangira ariko naye se n'umuntu yatagira mu butabera bataramushyira amabuso ngo bamujyane nko ku murindi bamufungireyo ari gukorwa iperereza yo kurumva amenya amakuru y'amaperereza yo gukorwa ashobora no gusibanganya ibimenyetso David kuko ni umuntu w'umuntu none se ikibazo urimo kumva hano uyu mujenerali ukurikiranywe uravuga ko yakora butinze yakorombye uyu mugaba mukuru wungirije ingabo ngo bakine cyangwa uyu mugaba mukuru ingabo aravuga ko yagize isoni akozwe n'isoni zo gukina n'umuntu ufite ibintu akurikiranye nk'ibyo ngibyo vice versa urumva hari ikibazo ari hehe ni isoni nyine zo gukina n'umuntu ufite icyasha ahubwo wasanga wenda hari nk'utuntu baganiriye bamara kubiganira bakabatata bakavuga batesha ntabwo ari golfe gusa barimo baganira n'izindi barimo bica umukino bicana imperereza n'ubundi ni ikijyanye n'iperereza n'ubundi ni cyo kibyishimo
uyu mu general Vince rero ngo akurikiranwe yo kuba yarashurashuye ku mu majoro bita Kelly Brennan w'umugore ngo n'undi mugore utaramenyekana ngo igipolisi cya gisirikare military police cya Canada kikaba kirimo nyine kireba niba koko umubano we na Major Brennan